Batata. Murumva Radio Ijwi rya Amerika. Turabasuhuje inshuti muteze amatwi Radio Ijwi rya Amerika, tubaha ikaze mu makuru yacu mu gitondo kuri iki cyumweru hano i Washington DC. Muri kumwe nanjye Jeffrey Mutagoma. Amakuru yacu turahera kuyo hirya no hino ku isi, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Naho guhera isaha 12 ni ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, leta iravuga ko imibare y'abandura ubushita bw'inkende izamuka ku rugero ruhangayikishije. Muri raporo yasohoye mu mpera z'icyumweru dushoje, Minisiteri y'Ubuzima muri Kongo iravuga ko abagera ku 15664 bamaze kwandura iyi ndwara, mu gihe imaze guhitana 548. Jimmy Shukran bakomera. Iyo raporo yumvikanisha ko abamaze guhitanywa n'icyo cyorezo ari 548. Kuri Minisiteri y'Ubuzima, ibyo birashyira abanyekongo mu kaga gakomeye cyane ko kwandura ubushita bw'inkende ari benshi. Dr. Roger Nkamba, Minisitiri w'Ubuzima muri Kongo, avuga muri iyo raporo ko ingamba zo kurwanya ubushita bw'inkende zikiri hasi cyane kubera ko abanyekongo batarabasha kwiyumvisha uburyo indwara yanduriramo. Kuri we, mu gihe atagize igikorwa vuba na bwangu, indwara ishobora guhitana abaturage benshi bitandukanye na COVID-19. Iyi raporo yumvikanisha ko ubwandu bw'ubushita bw'inkende muri Kongo burimo gukwirakwira cyane mu ntara za Maniema, Kivu ya ruguru n'Epfo, Ituri, Kasai Centrale n'ahandi hose mu gihugu. Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko by'umwihariko mu ntara ya Kivu ya ruguru, agace kazengerejwe n'intambara itera uruja n'uruza rw'abantu, nabyo bishobora gutera izamuka ry'umuvuduko w'ubwandu bw'ubushita bw'inkende bitewe n'ubwinshi bw'inkambi z'impunzi. Abahanga mu by'ubuzima muri Kongo bavuga ko kuba iki cyorezo kije mu gihe intara ya Kivu ya ruguru ifite inkambi z'impunzi nyinshi, bishobora kuzatuma ubwandu bw'ubushita bw'inkende bwiyongera cyane muri iyi ntara kurusha izindi. Ubuyobozi bw'intara ya Kivu ya ruguru buvuga ko kuva aho iyi ndwara yavumburiwe, abandura cyane ari abahura n'impunzi cyane. Uyu ni Madamu Priska Luanda Kamala, umunyamabanga mukuru mu biro bya guverineri w'intara ya Kivu ya ruguru. La présence des cas dans la ville de Goma et en Kuba mu mujyi wa Goma nahahakikije hagaragara inkambi z'impunzi nyinshi bitera kwiyongera kubwandu bw'ubushita bw'inkende. Iki ni ikibazo gikomeye cyane kuko Minisiteri y'Ubuzima nayo ikomeje gushakisha icyatuma iki cyorezo gisubira inyuma nubwo umuntu utaraboneka cyane. Ibi biteye impungenge kuko mu nkambi z'impunzi niho hahurira abantu benshi kuri iyi nshuro hano mu mujyi wa Goma kurusha ibindi bice. Icyo duhamagarira abaturage ni ukwirinda uko babishoboye, kugira isuku, bakaraba amazi meza n'isabune n'ibindi. Ibyo bizadufasha kwirinda cyane. Mu gihe hari ugaragayeho ubwandu, agomba kwerekeza ku kigo nderabuzima kimwegereye. Kuba mu nkambi z'impunzi ariho hagaragara kaga gakomeye cyane ko kuba mu mujyi wa Goma n'intara yose hakwirakwizwamo ubwandu bw'ubushita bw'inkende biratera icyoba abaturage. Ibibazo ni byinshi nk'uko bamwe muri bo babwijwe rya Amerika. Icyo ntinya kuri iyi ndwara ni uko isuku nke ikomeje kugaragara hano mu mujyi wa Goma. Ibyo ni ukubera ko hari impunzi nyinshi zaturutse mu bice bitandukanye, kandi ubundi indwara tutari tuyimenyereye mu zindi ndwara, twebwe nk'abaturage bidukira mu kaga cyane. Gusa wenda dufatanyije n'ubuyobozi turashobora kuyirwanya cyane twubahiriza isuku. Nibyo, nyuma yo kumva iby'indwara tubona ikomeye cyane, niyo mpamvu tugomba gushyiramo imbaraga. Abayobozi bacu nabo bakadufasha bakongera imiti mu bigo nderabuzima. Ishyirahamwe ry'abaganga batagira umupaka, Médecins Sans Frontières MSF, rinakurikiranira hafi abarwayi b'ubushita bw'inkende mu burasirazuba bw'igihugu, ryemeza ko imibare y'ubwandu ikomeje kugenda yiyongera kuva aho iki cyorezo cyataruriwe. Ariko Madamu Natalia Torrent, umuyobozi wa MSF muri Kivu ya ruguru, avuga ko kugeza ubu nta mibare nyakuri y'abanduye mu mujyi wa Goma bafite.
nibyo koko ubu turi gukorera mu nkambi zose zo mu mujyi wa Goma no muri Kivu ya ruguru cyane ko muri iki gihe monkeypox nayo yiyongeye kuzindi ndwara dusanzwe dufasha leta ya Kongo kuvura impunzi n'abandi baturage basanzwe dukorera no mu bindi bigo bitandukanye ariko kuri inshuro imbaraga twazishyize mu nkambi z'impunzi ntabwo imibare turayimenya neza kuko ubwandu bwiyongera umunsi ku munsi ariko mu ntara yose tumaze kubona abantu bari hagati ya 700 n'igihumbi n'ijana dutanga imiti ku gihe kuko ibyo bizadufasha mu kurinda kwiyongera kw'iki cyorezo. Muri iyi ntara kandi MSF ni irimo gufasha leta ya Congo kwita ku barwayi b'ubushita bw'inkende cyane aho yibanda mu nkambi z'impunzi. Madamu Natalia Torrent yumvikanishije ko kugeza ubu bagihura n'ingaruka zikomeye cyane zo kurwanya ubwandu bw'ubushita bw'inkende haba mu baturage basanzwe ndetse no mu nkambi z'impunzi. Jimmy Shukrani bakomera, Ijwi rya Amerika, Igoma. Inzego z'ubutegetsi za Uganda mu mpera z'icyumweru dusoje zasubije iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu 140 barimo abapolisi 98 bari barahungiye muri icyo gihugu ubwo inyeshyamba za M23 zagabaga igitero zikigarurira agace ka Kongo kari mu mupaka wa Ishasha. Abapolisi boherejwe banyuze ku mupaka wa Mpondwe ukiri mu maboko y'ubutegetsi bwa Kongo. Ignatius Bahizi yari ahari. Nguko uko byari bimeze muri imwe muri bisi mu gihe abashinzwe umutekano ba Kongo batahukaga bava muri Uganda hafi n'umupaka wa Ishasha aho bari bacumbikiwe. Igisirikare cya Uganda kivuga ko abanyekongo 140 bagizwe n'abapolisi 98 n'abandi 43 bo mu miryango yabo barimo abana n'abagore uno munsi basubijwe mu gihugu cyabo. Banyujijwe mu nzira yo ku mupaka wa Mpondwe ku ruhande rwa Uganda mu karere ka Kasese. Ku ruhande rwa Congo uwo mupaka witwa Kasindi ari naho hari umuhanda werekeza mu mujyi wa Beni. Aba bahungiye muri Uganda mu karere ka Kanungu baturutse ahantu hatandukanye muri Congo aho bakoreraga. Hashize ibyumweru bibiri ubwo abarwanyi b'umutwe wa M23 bigaruriye iyo midugudu amaherezo bagafata umupaka wa Ishasha mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Uganda. Igisirikare cya Uganda cyasangiye video n'amafoto yerekana abapolisi n'imiryango yabo bapakira imizigo yabo muri bisi. Majoro Kichoncho Tabaro ni umuvugizi w'igisirikare mu burengerazuba bwa Uganda yasobanuriye Ijwi rya Amerika ko atari ubwa mbere abashinzwe umutekano muri Congo bahungiye muri Uganda. This is not the first time to receive Congolese security officers on Ugandan side. We have received them. Ati ntabwo ari ubwa mbere twakiriye abashinzwe umutekano bo muri Congo bahungiye mu gihugu cyacu. Twabakiriye inshuro nyinshi mbere cyane cyane hariya Gisoro harimo n'amajana y'abasirikare ba FRDC. Twagiye tubafata neza nk'uko amategeko mpuzamahanga abiteganya kandi buri gihe twabahaye inzira z'umutekano zo gutaha. Ibi biterwa n'umubano mwiza hagati ya leta ya Congo na Uganda. This is attributed to the cordial relations the Ugandan government and the government of DRC enjoys. Mu ntangiriro z'iki cyumweru abategetsi ba Congo baje muri Uganda kugira ngo barebe niba koko abo ari abantu babo ndetse no kumenya neza icyabateye guhunga mbere y'uko bemererwa gusubira mu rugo. Ijwi rya Amerika ryashatse kumenya niba hari abo babarasabye kuguma muri Uganda n'impunzi. Majoro Tabaro yasubije icyo kibazo. They were all longing to go back to their home country. They were very, very happy. Ati bose bifuzaga gusubira mu gihugu cyabo kandi bari bishimye cyane. Abana na ba nyina bishimye cyane kubona bisi ziza kubavana muri Shasha zikabasubiza mu rugo. Nta n'umwe muri bo wagaragaje ko yifuza kuguma muri Uganda no gusaba ubuhungiro, ariko bishimiye ko Uganda yabakiriye neza ikabaha umutekano igihe bahungaga ibitero by'abarwanyi ba M23. Nyuma yo kugera kuri umupaka wa Mpondwe Kasindi, abo bapolisi imiryango yabo bakiriwe na Koloneli Mewonga Charles hamwe n'abandi bashinzwe umutekano muri Congo babanje gusuzuma imbunda n'amasasu bari bahunganye. Ijwi rya Amerika ryashatse kumenya icyo ubutegetsi bwa Congo buvuga ku kibazo cy'umutekano muke mu gihugu cyabo ntibagira icyo badutangariza.
yewe nabo bashinzwe umutekano bari barahungiye muri Uganda nibemeye kuvugana n'abanyamakuru. Ignatius Bahizi, Ijwi rya Amerika, Uganda. Mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Tugize umwanya w'ikiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Amore imana abe kuri mwese mukomeje kurikira gahunda zose za radio Ijwi rya Amerika yumvikanira ku burongo ijana kane n'ibice bitatu FM. By'umwihariko rero tukaba tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa kandi mukanagizwe n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Nje muri kumva kuri micro Gikaremera Patrick Mahaikaz. Akenshi usanga umugore utwite abwiriwe ko atagomba gufata imiti igihe cyose atayanikiwe na muganga. Nibyo koko kandi hari imiti ishobora guhungabanya umwana uri mu nda cyangwa se ikaba yabangamira umubyeyi utwite dore ko ubuzima bwe buba butandukanye n'ubw'abandi. Nubwo bimeze gutyo nyamara nibibuza ko hari imiti imwe n'imwe cyane cyane iya gakondo cyangwa se iyo twakita iya Kinyarwanda ababyeyi batwite bageze mu gihe cyo kubyara banywa bitagombera urupapuro rwa muganga. Ibi nibyo bamwe bakunze kwita gutegura inda cyangwa se imyumvire yo kuzingura inda. Ese abahanga n'inzobere mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana bavuga iki kuri imyumvire yo kuzingura inda ndetse n'imiti ikoreshwa muri iki gikorwa? Ababyeyi bamwe na bamwe batwite bajya bakeka ko bashobora kubyara batinze ugiranyije n'igihe cyateganyijwe bakeka ko baba barazinzwe bityo bakitabaza imiti ya gakondo ngo ibafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda cyangwa se ibyo bakunze kwita gutegura inda. Imyumvire yo kuzingura inda ireze cyane mu baturage usanga umugore utwite cyangwa se usanga umugore uri hafi kubyara cyangwa se uw'igihe gisanzwe umubyeyi abyariraho ubwo ni ukuvuga amezi icyenda cyararenze agirwa inama n'abandi babyeyi babyaye kuzajya gutegura inda cyangwa se kwizinguza ku bavuzi gakondo kuko baba bakeka ko barozwe. Abahanga mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana basaba umubyeyi utwite gusobanuza neza ibyo agiye gufata kandi umuntu wo kwizera utanga izo mpanuro ari muganga wenyine. Ese abaturage bavuga iki kuri imyumvire cyangwa se kuri umuco wo kuzingura inda? Abahanga cyangwa se inzobere mu by'ubuvuzi bw'umubyeyi ndetse n'umwana bo baba babivugaho iki? Munyemerere nakire mugenzi wanjye Nkurunze Pacifique atugezeho byinshi kuri ingingo. Gutegura inda ni umuco uzwi mu Kinyarwanda aho ababikora biyambaza abaganga gakondo bakabaha imiti yo kwisiga cyangwa kunywa ngo bafashe kuzabyarira igihe aribyo bita kuzingura inda. Iba ababikora bakeka ko baba bararozwe ngo ntibazabyarira igihe. Ese abaturage bavuga iki kuri uyu muco? Mikoro z'ikiganiro ejo nahatuzerekeje. Turi mu kiganiro ejo aho turi mu murenge wa Kisaro ni mu karere ka Rulindo. Turi muri centre ya Kisaro kwifuje kuganira n'abaturage batandukanye bari kuva muri risoko ryo mu Kisaro ndetse n'abakiririmo aho turi kugaruka kubigendanye n'umuco wo gutegura inda hari n'abawita umuco wo kubagura. Ibyo byose tugiye kubyuma mu kiganiro tugiye kugirana n'abaturage bari muri centre ya Kisaro. Reka duhere kuri uyu mubyeyi atangira tubwira ese umuco wo gutegura inda ni umuco wumva gute? Reka yara nkwereke ubwo nsige myumva sahize gutegura inda ngo niko mubivuga hari naho mwebwe muvuga ngo iki no kubagura? Kubagura kubagura aba bashatse kuvuga iki? Nuko gira ngo ugendere mukuri ubone uwo mwana umwana utwita agashobora kuzavuka. Noneho harenze iminsi 3 na muganga ntiyakubaga. Iyo urenze iminsi 3 nta muganga amira kukubaga na rimwe bibaho nabo bicara bagategereza umwana yasaha muri ya minsi 2 barakubwira bati mbese wicaye hanga uri gukora iki? Bivuze ko se nabaganga babagira inama yo kwikata ahantu mu gufata uwo muti ahubwo aceke ko muganga yarapfuye nimba barabonye undi ntago mbizi. Umuganga arambyaye wa Kinyarwanda hano ibyumba nukuri na njewe ndakubwira ibyo nzi nagiye ari kuwa kane mbona uruhinja ku cyumweru saa 3 ari uko nagiyeyo iyo ntageze ubwo rero bumubone. Umuco wo gutegura inda uhumva gute? Njye uko numbyumva cyaretse kujya kwa muganga nawe bira imiti yagihanga giye nango njya mbyemera njyewe ngo numve bindi mu maraso yakareka. Ubu umugore wawe ntabwo yagiyeyo? Yakareka ashaka nta kuba yagiyeyo kwifata ariko simbimenye. Ntubimenye ariko se ubyumva ute kuba umugore wawe yajyayo mbere y'uko ajya kubyara? Noze wamubuza kujya yabishatse ariko wamubuza kujya yabishatse ariko njyewe nango nigeze njya kumushakira. Mama wigeze ujyayo?
Kubera iki? Kuko nizera Imana yo mu ijuru yonyine, ubyumva ndabyumva. Ubyumva ute noneho wowe uwo muco wumva ute? Njyewe nkumva numva atari byo njye ntabijyamo. Kubera iki? Reka reka imiti ya Kinyarwanda niya Kinyarwanda nyine. Nyine kubera iki? Ngomba kujya kwa muganga nkizera Imana ko irankiza, bya Kinyarwanda ni bya Kinyarwanda ntago binjyamo. Ufite abana bangahe? Abo bana bose nta na hamwe wigeze bakubwira ati nyamara byagendaga bite? Nyine njye natwaraga inda nkategereza ko nzabyara, igihe cyagera nkajya kwa muganga nkabyara. Umuco wo gutegura inda uwumva ute? Ibintu bibaho kera wagiye kwa muganga, noneho bakanakubwira bati yewe batiraniranye banze ujye ku muvuzi wa Gihanga, ukabanza ukagerayo, ubwo wagerayo bakagukorera ibyo bakora umubyeyi agakira. Abantu nzi kwa muganga byaraneganye, ariko kongera ugasubira kwa muganga iyo amaze gukira. Bateguraga nyine bavuga bati inda yazinzwe barebe yuko yazaguka, noneho bikagenda neza. Komera nawe ngwino tuganire nta kibazo, bikaba byagenda neza. Ubanza no kujyayo kwa muganga bakavuga bati ntitwagushobora, banze ujye mu giturage abandi bagutegure. Na n'ubu biracyakorwa? Ubu yibinyenye bajyayo mugiturage. Mugabo ngiye nitwa Nkuru Nziza Pacifique. Iki ni ikiganiro ejo gitambuka ku Ijwi rya Amerika. Turi kuganira ku muco wo gutegura inda. Umuco wo gutegura inda wo wumva ute? Umuco wo gutegura inda kuva na kera byabagaho, bavuga ngo inda baziteze, ariko noneho igihe ukagenda ukajya ku muvuzi noneho akagutegura, yamara ho gutegura ukabura byaye kandi ubundi byari byarananiranye. Niyo wajya kwa muganga inda bayiteze ntago ushobora gupfa kubyara, niho hari igihe havamo n'impanuka ukaba wanapfa, cyangwa se nk'umuganga yaba abizi akakohereza akajya avuga ati genda umanze uce mu Kinyarwanda ugaruke. Ibyo ni ibisanzwe basanzwe babikora? Yewe barabikora, rwose. Niyo utwite uragenda ukajya kwa muganga bakagupima, bamaraho gupima wowe ukikurikirana ugaca hasi kugira ngo bataba barakwangije nyine. Bivuze yuko ari ibintu bizwi? Birazwi, gutegura inda birazwi. Ni byiza gutegura inda ahantu bibera byiza, ni uko ushobora kugenda barakuzinze ukajya kwa muganga, wajya kwa muganga ugasanga uhakuriyemo impanuka. Ibyiza ni ugukurikirana abaganga, warangiza ugaca no mu Kinyarwanda bakagutegura. Wowe witwa niko nakwiye kwitwa Nkuru Nziza Pacifique? Nge banyita Ntakibera Umwanzi Juvenal. Turi kuganira ku muco wo gutegura inda. Numva ari mwiza, kuko uramutse utwaye inda ntubone nk'uwo muti ntabwo ushobora kubyara neza, cyangwa ukahasiga nk'ubuzima, cyangwa n'umwana ukaba utamubona ari muzima. Iyi ni ibintu byiza. Kubera iki se? Nanjye uwo muco navutse nkusangaho, ariko kera nkaba nari nkunda kumva ugasanga nk'abantu wenda babyaye nk'abana b'imuga cyangwa se b'ibiragi cyangwa batameze neza, ariko bakavuga ngo iyo umuntu abonye uwo muti ngo bigira icyo bimara nko ku mubyeyi cyangwa se ku mwana. Niyo mpamvu nawe wavuze uti hato ntaziburira umwana. Uwo byageze bite mu mezi wagiyeyo ryari? Njyewe nagiyeyo yafite amezi 7. N'ubundi abantu bakuru bakajya banyigira bakabimbwira bakampereza umuti wo kwisiga no kunywendukanwa gakeya ntumwe mwinshi. Byaramfashije, nta kibazo nagize kandi umwana nta kibazo yagize. Dr Anicet Nzabonimpa, impuguke mu buzima bw'imyororokere, avuga ko mu rwego rw'ubuzima batemera ko umugore utwite akoresha imiti ya Kinyarwanda yivuza, ahubwo babagira inama kujya kwa muganga mu gihe cyose bagize ikibazo. Ubundi buriya ku mugore utwite agomba kwigengesera ibintu byinshi cyane, uretse n'ibyarya cyangwa se n'imitabwa no kwa muganga, n'ibindi byose ubundi yinjiza mu mubiri agomba kubyitondera, kuko bishobora kwangiza ubuzima bw'umwana atwite ndetse bikaba byakwangiza n'umwana we. Niyo mpamvu rero tuvuga tuti iriya miti ya Kinyarwanda babwira abantu ngo bafate amabumba, ibyatsi se, ubundi birabujijwe, tibinemewe, kuko burabyenge byangiza ubuzima bw'umwana. Muzi ko umwana uri mu nda aba ari urusoro rukiri ruto ruri kwirema, ndetse ruba rugomba kurindwa ibintu byinshi cyane. Noneho cyane cyane n'uburyo ibintu twinjiza mu kanwa cyangwa mu mubiri wacu, byaba ibyo turya cyangwa imiti tufata, nubwo bitugira akamaro bikadutunga cyangwa iyo miti ikatuvura indwara, ariko burya hari n'uburozi buba wenda bwinjira mu mubiri. Ni nacyo gituma ko wenda hari nk'ingingo zimwe na zimwe nk'umwijima ziba zishinzwe gutoranywa mu byo umuntu yariye, ibi byubaka umubiri, ibirinda indwara, ibitera imbaraga birimo umubiri ukabigumana, ariko ibisigazwa bisigaye by'imyanda nakwita nk'uburozi
bikajya ku ruhande abyo bizaba mu myanda wenda dusohora hanze ibi rero bishatse kuvuga ko ntabwo ari byiza ko umugore utwite yafata umuti adahawe na muganga wabyigiye ngo ajye kwa muganga ari ha ufatira cyangwa se ngo anywe n'ibindi byatsi cyangwa ibibumba cyangwa ikindi kindi ahawe n'abantu bo wenda bo muryango cyangwa abavuzi wenda gakondo kuko ibi byose rwose ntabwo ari byo byangiza ubuzima mu gihe wumva utwite ihutire kugera kwa muganga kugira ngo bakugire inama ndetse bagushyireho na gahunda yo kujya bagukurikirana buri kwezi nk'uko byateganyijwe uko guhangayika ko ababyeyi batwite bafite impungenge z'uko batazabyarira igihe abaganga bavuga ko bigira ingaruka zitandukanye zirimo no kubura amahoro ibi bikaba byaba intandaro yo gukuramo inda cyangwa kubyara igihe kitageze mu mwaka wa 2020 ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ubuzima RBC cyatangaje ko byibura 10% by'abana babyarwa buri mwaka babavutse batagejeje igihe kandi ko kwa muganga bakira buri mwaka bagera ku 200 bazanwa ku vuzwe indwara ziturutse kuri icyo kibazo nkuru nziza Pacific kubw'ikiganiro ejo aha ngai ngukorere dushimiye abaturage mu murenge wa Kisaro mu kare ka Rurindo batubwiye ko babyumva ku muco wo gutegura inda bamwe bati umuco wo gutegura inda ni mwiza abandi bati iriya miti yagihanga nitwayikoresha nakanagato Dushimiye cyane kandi na Dr. Anisette Nzabonima imuguke mu buzima bw'imyororokere watubwiye ko mu rwego rw'ubuvuzi batemera umugore utwite ukoresha imiti ya Kinyarwanda ahubwo bagirwa inama yo kujya kwa muganga mu gihe cyose umugore utwite agize ikibazo. Tunashimiye kandi mugenzi wacu Nkuru za Pacifique waduteguriye igihuru ku buryo burambuye. Bakunzi bacu rero mutubwire se mwe muvuga iki kuri imyumvire yo gutegura inda cyangwa se ibyo bamwe bita kuzingura inda mutwandikire munyuze kuri email yacu arizo 7 7 8 5 14 11 cyangwa se kuri 7 7 8 2 32 ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook Instagram ndetse no ku rubuga rwa X hose no kwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe ubundi dusangize igitekerezo cyawe kana rufreda afite umugambi mubisha wo kugirira naba banyagatako abashinja kunyereza ubwato bw'ibicuruzwa bye ariko bisangwa mubuza kugira uwagirira nabi ndetse amwizeza kazamufasha kubikurikirana yaba yarabyemeye sera nimukurikira umukino ariko ko mbona wabuze amajyana amazi ahabaye iki ndekana mu umutwe wanjye wuzuye ibintu byinshi n'ipisita simbo aha nibiki se ntabwo ujya ku kazi cy'ubundi bageze wa muntu amaso ni hariya none ntankura niyo ko aguhora iki ankora iki se wagabo buri byo wapfa ahubwo se anamari ndakumva nta kuntu wambariza Dorcas niba yarahembwe basakanguriza yarahembwe ariko yarahembwe nyine none se ko mbona ifaranga yari ryamye hadashaka no kungura agatabi na kamwe ahubwo arakwepa kwepa gusa ngo ahana mubaze uko yashyize mu menyo ya Damas niwe nawe yagushyize mu menyo ya Damas Baye wese kumuhoza kunyeke bikaba byaratumye ntakariza icyizere yumva ko nange narinze umugambi wanyu ubundi se ni ubwo yasubiye mu kazi nyina we yaramaze iminsi sinumva se ngo iyo ngiye abantu bakora yo barabahemba bakanabishyura aho kuba mbabara rwose mugore nashatse umugamira ngo rise mumbwire irengagize ibyabaye uti nzakwishyura mwana wa wishinyagura ingeso mbi z'abagabo wose zizatuma umwana wanjye abona akazi ushatse kuvuga iki yamvuganira namwe ubwari wowe ugiye gutangira kwikubira umwana wenyine ngo nuko asigaye akora kandi twara mubyaranye ndakakuburada Dorcas ntagikora yabaye kigera mu kazi atarana gatangira ahura nibizazane kuburyo ntabonaho mera ndivuga rwose iki ubwo wabona yaragiye bimwe byigira nyina ndabizi agatangira kubaza ibibazo byinshi sose yakayimena minshi ubonye niyo bibyo byibura kazi rubwenge bwe ataziza ubwenge buke bw'abakoresha ngo iki kenze bite yageze yo nyine nuko akabaye umukoresha we atangira kumukubaganira niko gukata arigarukira anama ibyo uvuga ni ukuri cyangwa uranyinisha mubeshe iki ariko agenda nkuru nziza uranze ubaye inganzwa n'impamo ya mu nuko ubo ntazibera mu rugo rwanjye nkawe ndi umwinjira koko niko namari ibyo byo bintu atabimbiye umubabare nta kandi gasuzuguro yakoranye yaraje nange ubwanjye abanza gutinya kubimbwira ubwo nawe wabona yarabuza habihera abantu we urugo ni ibihombo gusa umuntu agira ikibazo akabura n'umugoboka koko mu baba bana nanise ni koko umuntu arifata akivana mu kazi atarana hembwa n'umushahara wa mbere ngo bamukubagane
harubwo bamwice se anamari nubana ndugarutsemo impyisi zambe uti kinkuru nzi wese kandi wakagira imana wari utazukajyaye uzi imyaka tumaranye wansiga koko umugabo atari ruguhu byavugwa he mu muryango no muri rubanda ko byaba ari gisebo ari gisebo kirenze gushaka nawe ntagire kubona ko byaha nawe iwe data we mugabo nkunda wati inkoni zamba ntunte ngenye yibibuka amagambo meza wambwira gukindambagiza wibuka uko wambyiriraga amazi ugaruke turebe uko twagarura umunezero twahoranye naho mbya burya sa nakajya gushakisha hano ibintu muri ibibazo byacu oya nukuri mbabarira ndamaso ariko ntabwo nahanye Nito zoe umunzi ayari mitanye kabisa numva ke nakomeza nkirebe shani pose shani none wange mu nyisi muri kugabo mba nanje nkabiza mwanga fakwiti mora ko sibo muta nyata yo kan haminji yo kan haminji yo ndo se mu nito za chu mayu ni sa mesto shika kabisa upa we bukomeze mu direnda murasore za kuri hangongomani igera hano hakazamo gushaya mira kura kabisa hari kandi kwebwe turategura abantu bose bashiye spectacle yejo cyababwire abantu benshi bahindiye debate mani hano mwakoze umutima n'abisa ini dawa kabisa aho gese pat tutatubwiye amategeko agenga debate uzi ko ari byo abet vite uragira tuzase wewe kandi mu gihe agiye kumusubiza numve ko igitekerezo cyaricyo kingenzi kurusha ibindi ngo bituma atangira kumubwira nabi aho kuvuga ku bindi bintu twategura kabisa mbese nyine buri wese akubaha ibyo mugenzi wari kuvuga ntitugize banyandabizi ubwo zahabu ukunda kunzoga murabe wumva usikiye be kabisa ahubwo ukunda kumwanga umunyagatako bine hakuna hakuna kabisa tingisa kweli ngahumva kandi muratangiye tingi basasa subira mu myitozo mwana ubundi muvemo natwe dukora imyitozo yacu cyane iboneje dutanze bikomeye cyane neza nizere ko amaze gutumira directeur bikomeye cyane sawa kumangana ugiye manahere nkumanga no kuvuga ko utanyumva ko akose nsubu ngege nahere nkubwira ko utagomba kugikomangana ikinyaho pfura gishye ntago nyumva ntago ujye unyumva ariko ihangane niba nabirenzeho rwose ubwo ntakunda ahubwo se mukapa ko ako ni kagahene wazitiye iwanjye se kakiraho wahora n'iki ko nakazanye ngahita amererwa nabi nkabura uko nshaka umuntu wo kukabaga ngo nkokereze abakire jyabaha abadata we ntunze ugiye mu runzi ugiye garuka se nyine Niwe nagira muri isi ya rurema none se bite ariko wajyongeraho kuza ushaka kwihutira gukora ibyo tutavuganye amafaranga ya Damas
Tagurange kuyamwishura se? Oya. Habe nurume ya namuhaye. Ubu none amereye nabe. Ngo ni mwishure cyangwa bibe nabe. Ibaze none musinkijya no mukazi. Sinkigera ni iwanje. Sinkijya no mutubare two mu dusante. Hose nsanga yantanga tanze ngo ni mwishi. Hose nzabaho nte koko. Yewe, urakomerewe byo. Ariko se ubundi nkuru nzi. Ugiye kuyamase mwiza wanje. Oya. Ahubwo ivuna umwanzi. Utiki? Mutanga umuhitani wanyu. Ngo umuntu azajya byakuzengereza atyo wajya gutamira ati inshuti muduteze yombi mu masegonda make turaba tugeze ku isaha 12 umwanya w'ikiganiro dusangira ijambo tubagezaho buri cyumweru. Ndabashimiye ko mwabanye natwe kuri mikro mwari kumwe.